Amateka none, amateka hashize, amateka hazaza, ni bimwe mu bituma tumenya inkomoko y'ikintu, kubisigasira bikabura uruhererekane, bityo amateka ntazimire. Bamwe mu baturage batuye mu kagari ka Ntenyo, umurenge wa Byimana ho mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo, baravuga kwimva n'imvano ku isano riri hagati ya Mirenge na Ngunda. Wari umukwe wa Mirenge babayeho mu myaka irenga 200 ishize, aho bavuga ko gisekuru cya Ngunda cyo ko cyaba cyarazimiye, naho abakomoka kuri Mirenge bo bakaba bariho kandi ari umuryango mugari. Ngo yari umukwe wa Mirenge, ibyo kurya no guhinga sinigeze mbona nkwa cyangwa sinigeze mbona rya, nuko nabisanze. Ngunda we numva avuga ko ngo avuka ari aho bita mu Kinyoro, sinzi akagari kaho, ntazi neza. Birashoboka yenda, kuko iyo bavuga amakuru bayavuga yenda, harimo abayabonye bikagenda uruhererekane yenda bikomotse ku bantu bayibonye. Uwo muntu niba yarabayeho sinamubonye, imirire n'iminywere sinyizi, nyumva mu mateka nanjye nasanze bavuga mu gihugu hagati. Ndumva baravugaga amasuka 40. Amakuru rero ajyanye n'amateka ya Mirenge. Mirenge yari umuntu wari umukungu. Mu mateka batubwira yuko ari we muntu wabashije kubika imbuto. Noneho imbuto inzara iza gutera, abantu babura imbuto, ikigega rero bagikura kwa Mirenge. Hano naho mujya mwumva mu mugani ngo niyo batunga nk'ibya Mirenge bo ku Ntenyo. Ubwo rero yaje kugira ubukungu, abantu bakamwegera, ndetse no mu mateka baza kuba ko ari sebukwe wa Ngunda. Umugabo bakundaga kuvuga ko yaryaga ibiryo byinshi. Ubwo rero hano ku Ntenyo, kugira ngo umuntu no mugina w'ibivuzo uhari, abantu bahingiraga Mirenge, noneho na umukwe Ngunda nawe akamuhingira. Noneho uyu mugina ugizwe n'umugina w'ivuzo bahamenaga, abantu bose babaga banyweye, kuko umusaza ari umukungu yengaga amasaka cyane. Noneho bakiyagandagaza hano bakanywa, barangiza bya ivuzo bakabimena hariya. Niyo mpamvu hano bahise ku mugina w'imvuzo rero kwa Mirenge. Ariko Mirenge akaba yaratuye hano hakurya muri Nyiragicoro, iruhande rw'umusaza bita muri Gande, niho yari atuye, ku buryo hari n'ibimenyetso byari bihari bijyanye n'urugata rw'ikibindi yaterekagaho cya kini bashyiraga mu rusika mu mbere. Ubundi Ngunda umukwe akajya ahinga ngo akava zatambwe n'ahingaga iriya misozi ngo akageza mu Kinyoro kwa mpama rugamba. Ngunda rero nta gisigisi gituzi cya Ngunda cy'umwana yasize, ariko abarenge bo barahari hano hakurya kwa Bagira Amenyo baracyariho, abitwa kwa Mitongano baracyariho, hari abana babo bagiye bahari, abarenge rero baracyahari bose. Hari n'umugabo ukomoka mu barenge ubona forumye nka Ngunda, iyo umubonye bakunda kuvuga ngo niwe mwuzukuru wabo, ariko ntabwo ari byo. Ariko uzi Ngunda uko wari umuzi, bamushushanyaga mu bitabo, umubonye wagira ngo niwe rwose bafitanye amasano. Kuko Ngunda ngo ntiyakomokaga inaha, kumva ngo yarakomokaga niba ari mu muco zo hirya iriya za muco za Gisenyi ahari. Bavuze ko na Mirenge yamubagiye abazi inka, batereka intango umunani, intango umunani ashingamo umuheha zose arazunyuguza, bamuhaye ku kimasa ararya ariyongeza, arageza avuga ati wari inka yari inka naho nge ndatonoye. Ubwo bigaragare ko yatarashizwe, yashaka kuba mubagira nk'indi ye, yarazi kurya cyane. Abakomeza bavuga ko uyu mugina w'imvuzo wo kwa Mirenge hakuninyo ko wabungabungwa nk'ahandi hantu h'amateka y'u Rwanda, kuko bibaza cyane ku giti cy'umuko kiwuteyemo, uburyo cyuma kikongera kigatoha imyaka ikaba ibaye myinshi kuva ku bakurambere. Umuko ntabwo ukihashira, umuko ntabwo utakuhashira, twajyaga tubakora n'umuganda kera twavumbura ibivuzo hakabamo imbaraga atatu gataha. Ariko uyu muko twabashije kugenda tuwutsina uveho, ariko ugera igihe ukuma ubundi ukongera ugashibuka, ukongera ukagaruka, ni uku nguku ntujye usaza.
bakoraga imbaraga hano mu mujyi hose zikahasakara. Iyo miganda yo twagiye tuyikora tugira ngo tuhabungabunge tuhakore neza kugira ngo uriya mugina w'amateka kubera ko hano hitwa ku mugina w'imvuzo tukavuga ngo ese niba ari umugina w'imvuzo uyu mugina nugenda ari n'umusaza agiye kuhubaka witwa w'umwarimu witwa Sengendo baramuhagarika yagiye kubaka muri iki kibanza ubure bivuge ko aha hantu hasigara h'amateka buriho hagasigara habungabungwa n'urubyiruko rwacu rw'abakarane ishyirahamwe ryitwa komepe ngo niyo ryashyize inshingano yo kugira ngo babungabunge aya mateka. Basoza bavuga ko aya mateka urubyiruko rwa none rwakuramo isomo nko kuri Ngunda wari umunyamaboko cyane wakundaga umurimo kuko ngo bamwe mu rubyiruko rw'ubu bo bashaka kurya batakoze. Urubyiruko rw'uyu munsi bigaragare ko Ngunda nubwo yaryaga ariko bigaragare ko yari umukozi. Urubyiruko rw'uyu munsi rero abenshi bashaka kurya nta kintu bakoze. Ngunda yaryaga yashyizemo imbaraga imitsi ye yayitanze kagaragara ko n'umusaruro w'abahingaga yagiraga umusaruro ufatika ariko abubu dukora gatoya tugashaka kurya. Abiki gihe cyo twabashishikariza ni ugukora cyane akarya gakeya bikurikije no kubutaka n'ubwinshi bw'abantu twabaye benshi kera wasaba umusozi utuweho n'abantu batatu bane ariko iyi munsi umudugudu utuwe n'ingo 200-300 ubwo rero mu gihe umudugudu wari utuwe n'abantu bane bawihariye bonyine ubutaka bwabaye butoya rero no gukoresha ikoranabuhanga ryo gushakisha imyuga kugira ngo dushake ikindi kintu cyaduteza imbere kugira ngo tubone icyo turya gihagije tubone n'ubushobozi bwo kwibeshaho bigaragare ko abari nk'umugani burya natwe iyo batubwira nk'amateka hari aho usanga ari insigamigani babatubwira kugira ngo iyo nsigamigani abantu bazayigendera nk'amateka. Kuri ubu u Rwanda ni kimwe mu bihugu bifite ibyiza nyaburanga byinshi harimo n'amateka y'u Rwanda byinjiza amadovize menshi buri mwaka. Janvier Kamanzi Semigabo, BTN TV mu Murenge wa Byimana ho mu Ntara y'Amajyepfo.